kandi mana wo mwijuru yaje kumbwira ko nyuma y'ibi bintu hari ibikomeye hari inzara iteye ubwoba hari ibyorezo abantu bagiye kujya bapfusha buri munsi bavuga ngo niki cyabaye ndakubwiza ukuri ngo hari ikintu kigiye kuzahubuka mu kirere cy'ijuru kimeze nk'ibuye ry'urubura iryo buye rero nirimanuka rikagera no ku isi n'ibintu bizaba bibabaje cyane nongere mbisubiremo umuntu urukunyumva aha hagiye kuzamanuka ibuye rimeze nk'urubura nirigera hano ku isi bizaba bibabaje kuko bizaba bitoroshe hari inzara ikomeye cyane hari ibyorezo abantu bagiye gupfusha uko bwice nuko bukeye kubera banze kumvira Imana bene data bari kunyumva ndakwinginze ngwino ugarukire Imana va mu bujura bwawe va mu busambanyi bwawe va mu burozi bwawe arambwira ngo ugende umbwirire abantu bose bihenuriye akazi nabahaye ubwo batamenye ko ari njye wabahaye akazi igihe kirageze nkabakura ku ntebe zabo mwicaza abaciye bugufi kuko ari njye wakabahaye bambwira ngo batange icya cumi n'amaturo kuko ndi kureba mu bubiko nkasanga hambaye ubusa arambwira ngo mbwirira abo pasiteri bari kwihisha mu pasiteri ubabwire ngo ndi kubashaka nkababura nashatse aho bari bicaye narababuze ahubwo bari kugenda bagasohokana n'abagore beza muri babadiyakoni bambwirira udatinye babwire ngo nje guca inkingi zerekana ubugabo bwabo nzite hasi ugiye kuzavaho usebye kandi abenshi barashungewe dore abenshi ngo bafite abana hirya no hino kandi ni abakozi b'Imana abandi babyarana n'abantu bayoboye abo nabo amarira yageze ku Mana Uwiteka Imana arambwiye ngo nzababwire kwije ikabakubita itababarira Imana irarakaye cyane ibyaha byaratumbagiye bigera mu maso yayo irambwira ngo nimutihana iraje uko izabagenza irabizi irambwira ngo genda umbwirira abakobwa banje n'abasore banje ubambwirira ngo nibareke ubusambanyi bwabo ubabwire ngo abo bakobwa kuki bajya gufungisha imbyaro kandi batari bashinga ingo Imana irababaye mukobwa uri kunyumva kurama inda Imana irababaye mukobwa wari kujya muri onapo nta rugo ufite kugira ubone uko wiyandagaza igihe kirageze kandi kirasohoye ugiye kuzashungerwa ugiye kuzatwara inda nyuma y'ubu butumwa wumvise hanyuma nuyikuramo byange iyo ndizaguhitana nta handi uzajya uzajya ikuzimu kwa siko shetani wo wakoreye hanyuma irambwira ngo ibyo byose uhoza hamaso izo motoka ndetse nayo mafaranga uhoza amaso ukaba wiyambika ubusa ngo uri kwemeza abantu ngo nawe wageze mu gisirimu cyo muri Amerika ndakubwiza ukuri uko Uwiteka yavuze ngo iraje ibikureho ibintu uhoza hamaso ngo ni ibyawe Uwiteka Imana yo mu ijuru iraje ibikureho hanyuma iravuze ngo nubona bikusohoreyeho nuzarire Uwiteka Imana iri kukwiyama nuzarire nuzaboroge ngo kandi amarira ntaza gutembe mu maso reka tubasuze inshuti bavandimwe muri Kristo Yesu aho muri hirya no hino hose ku isi tubifurize amahoro y'Imana mwe mukurikirana Vision TV. Vision TV rero murabizi ko ni televiziyo yanyu tugenda tugera hirya no hino mu gihugu cyacu. Intego dufite ni ukugira ngo ibihamya bya Kristo biri mu Banyarwanda bigere ku isi hose ndetse n'abatarizera Kristo kuko twabonye ko Yesu afite imbaraga kandi yazishoye mu Banyarwanda hirya no hino abagenda kiza, abagenda kura mu byaha, abagenda korera ibitangaza mu byiciro bitandukanye. Natwe twiyemeje ko mu ntego zacu tugera hirya no hino ibyo Yesu yagiye akorera abantu abantu be bari muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ahandi hose tuzabasha kugera tugende tuzana ubwo buhamya tuzana iyo mirimo n'ibitangaza Yesu yagiye akora. Ubu rero turi mu karere ka Rubavu niho twageze aha turi rero ni mu rugo rw'umukozi w'Imana ugiye kutwibwira yarangiza no kutwibwira
akatugezaho ubutumwa Imana yamuhaye. Reka tuguhe karibu kuri Vision TV, wibwire abakunzi bacu bari hirya no hino ku isi, ndetse ubagezeho n'ubutumwa Imana yaguhaye. Yes, ashimwe abanyumva. Nitwa Furaha Marie Chantal, ntuye i Rubavu, nkaba nkorera umurimo w'Imana muri paruwasi ya Rubavu ku mudugudu wa Bishitsi. Necetswe n'Imana mu mutima kuba ngetse kuri iyi televiziyo kugira ngo mbagetseho ibyo Imana yanshitse ku mutima, kuburira ab'Imana yaremye kugira ngo bihane ibyaha Uwiteka Imana bagarukeho. Nagiraga ngo rero tubanze dutangire n'isengesho. Kadusenge Imana. Uwiteka Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimye, tugushimira kuri Imana nziza, Imana idukunda, tugushimira yuko uri Imana yacu bwite, uri data, ntabwo uri data wacu, oya, uri Imana, uri Imana ishoboye byose. Wowe urareba Mana yacu, wowe watanze amaso ku bana b'abantu, nawe ufite amaso. Wowe watanze umunwa ngo tuvuge, nawe ufite umunwa. Ni nayo mpamvu Uwiteka Imana tukweretse iki gikorwa kivuga butumwa. Turagira ngo nk'Imana ishoboye byose tukubere mikoro wivugire, kandi ushyigikire irivuga butumwa wancitse ku mutima. Mana yo mwijira bagiye kubyumva, nabo ubahindurire kukumenya. Urakotse kubikoreye kwiyubahisha mu izina rya Yesu. Amen. Ego, bamwe nimwiriwe, abandi nimwaramutse, kuba aho muherereye hose. Ndagira ngo dushime Imana itugejeje aha hantu, ngira ngo tuganire ku ijambo Imana yampaye, cyangwa se ubutumwa bw'iza Imana yampaye tariki 20 z'ukwezi kwa gatanu, kugira ngo mbwire abantu bayo iby'Imana itari gushaka muri iyi minsi. Muri iyi minsi rero Imana yo mwijuru irababaye. Bantu bari kunyumva mu ntega amatwi, kuri iyo tariki ya 20 hari saa 8 z'ijoro, Imana yaransanze irambwira ngo itegeretse, itegeretse. Haje umugabo wambaye ibyera afite igitabo, arangije arambwira ngo nimwitegeretse. Nkimara kumureba yarambuye igitabo, hanyuma arakinyereka, mbona handitsemo amagambo akomeye cyane. Ayo magambo nabonye ari ururimi rutari Ikinyarwanda, ari ururimi rw'Igiheburayo, ariko nanjye naje kurumenya, hanyuma menya n'ibisobanuro byayo. Hanyuma naje kumubaza nti ibi bivuga iki, arambwira ngo ukwiye kubwira isi yose ngo nibihane. Arambwira ngo mbwirira abagore bose bihane, umbwirira abagabo bihane, abasore n'inkumi ndetse n'abasaza n'abakecuru bihane. Imana yantumye kubo yahaye akazi, yuko abo yahaye akazi benshi bihenuriye akazi kabo barangiza bagasuzugura Imana yakabahaye. Imana yantumye ku bantu b'abasore ndetse n'urubyiruko, irambwira ngo nzabwira urubyiruko bareke ubusambanyi bwabo, bareke no kunywa ibiyobyabwenge. Irambwira ngo mbwirire abantu bose bave mu buyobe, kuko ibi babonye bamwe muri bo, babonye nzanye ikirenge ngikandagiza gato, ariko igihe kirageze nkaza gutambagira buri wese age kuzumva imirindi yanjye. Arambwira ngo ugende umbwirire abantu bose bihenuriye akazi nabahaye, ubwo batamenye ko ari njye wabahaye akazi, igihe kirageze nkabakura ku ntebe zabo mwicaza abaciye bugufi, kuko ari njye wakabahaye. Bambwira ngo batange icya 10 n'amaturo, kuko ndi kureba mu bubiko nkasanga hambaye ubusa. Irambwira ngo mbwira abantu bihishe mu matorero, cyane cyane abaririmbyi mu ngeri zose, ndetse abapasiteri, abashumba. Irambwira ngo ntugatinye kuvuga, kuko ari njye uvuganye nawe. Yarambwiye ngo abantu bimitse uburozi kandi bari mu torero ry'Imana. Irambwira ngo nzababwire nti kuki bimitse uburozi aho kubika isezerano Imana yasezeranye nabo.
irambwira ngo nzabwira abantu bose yuko ibyo bintu witeka imana aje kubaciraho iteka nibabanze kuza ngo bihane nabonye ampaye mikoro anshira ku munwa arambwira ngo zunguruka ugende uvuge arambwira ngo nutajyayo nzaza kubonana nawe imana yaje kumbwira ngo numara kubivuga buri wese akabyumva ntuzatinye kuvuga uzababwire yuko nyuma y'ibi hari ikindi kintu kije kizemeza buri wese uzababwire ko nje gukandagira mu isi nk'iyizira imirindi yanjye buri wese azayumva azabari abakozi mu biro bazanyumva abicaye mu ngo zabo nabo bazanyumva uzababwire yuko abicaye mu kazi hirya no hino no mu bucuruzi babwire ko baje bakaza kunyumva ubabwira ngo abenshi bari kubika amafaranga bateganya imirimo yabo n'imishinga yabo bakibagirwa iby'ubuturo bwanjye abenshi ndi kubashakaho n'abateretse mu kazi kanjye k'uburirimbyi cyangwa se ak'ubupasiteri nabashakiramo nkababura ugenda ubambwire ngo narabashatse ndababura abenshi ndi kubasanga mu busambanyi uwo nashize ku ntebe nkamwambika ikoti yikuyemo ikoti yiyambika umunyururu mubwira ngo igihe kirageze nkaza gushaka aho nashitse buri wese niba adashaka kwihana mubwira ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ngiye kuza nzunguruke nshakaho n'abateretse nimbabura aho nzabasanga ubabwire yuko nje kubakubita inkoni mbwirire abakomeye n'aboroheje ko igihe kigeze nkaza nkakubita ntababarira nkasohora ubambwire ko igihe kije nkasohora kandi nkongera nkinjiza umbwirire abantu b'abarimu bayoboye itorero niba badashaka kurekura ubujura bwabo niba badashaka kurekura amanyanga yabo ko igihe kigeze nkabakuraho kandi bazavaho nkubise ntababarira ugende ubambwire ko igihe kigeze kandi ko gisohoye abantu bari kuzana amagambo mu itorero bashaka gusenya itorero ryanjye ubambwire ko igihe kigeze nkaza nkiyoborera ubwira abo bantu b'abanyamagambo no kuzana amacakubiri mu murimo wanjye ubambwire ko atari cyo nabahamagariye yarambwiye ngo mbwirire abasambanyi bari mu uwo murimo yuko nje kumanuka ngaca inkingi zerekana ubugabo bwabo ngazita hasi arambwira ngo mbwirire abo pasiteri bari kwihisha mu bupasiteri ubabwire ngo ndi kubashaka nkababura nashatse aho bari bicaye narababuze ahubwo bari kugenda bagasohokana n'abagore beza muri b'abadiyakoni bambwirira udatinye babwire ngo nje guca inkingi zerekana ubugabo bwabo nzite hasi yampaye isomo ryo muri Ezekiyeli turasoma isomo ryo muri Ezekiyeli Ezekiyeli ibice 26 turasoma ibice 26 muri Ezekiyeli turasoma ibice 26 umurongo wa 11 munyumve abanyumva mwese abapasiteri mwishe mu murimo uwiteka imana ije guca inkingi zanyu zerekana ubugabo bwanyu izice izite hasi namwe badiakoni musohokana n'abapasiteri mukagwisha umukozi w'imana imana iraje ica inkingi zerekana ubugore bwawe izice izite hasi nawe musore mukobwa imana iraza ice inkingi zerekana ubugabo bwawe izite hasi kadusome muri Ezekiyeli ibice 26 umurongo wa 11 twumve icyo imana itubwira aravuga ngo inzira zawe zose azazikandagizamo ibinono by'amafarashi ye abantu bawe azabasogotesha inkota kandi inkingi zerekana ubugabo bwawe zizagwa hasi bantu bari kunyumva iri ni ijambo ry'imana imana iratubwiye ngo inzira zawe zose wowe usambana wowe wisha mu murimo w'imana pasiteri mushumba
wowe uyoboye itorero ukaburi kwisha imana yambwiye ngo nkubwire nkubwize ukuri ko nutarekura ubusambanyi bwawe nutarekura no kunywa inzoga wihishe uwiteka imana irababaye imana w'umwijiriri gutabaza ikicuza impamvu yagusize kuri uwo murimo imana iratabaje cyane iri kuvuga ngo iraje icinkingi zerekana ubugabo bwawe izite hasi inkingi zerekana ubugabo bwawe nawe uri kubyumva aho uri hose waba ufite n'akazi ukaba witwa umugabo kubera ako kazi ariko uwiteka imana kuko itazaceceka iraje igere kukiburanwa iraca inkingi zerekana ubugabo bwawe iraca inkingi zerekana yuko ufite akazi runaka iraca inkingi zerekana ko ufite wenda iduka runaka ukaba na pasiteri ikigeretseho iraguca inkingi zerekana ubugabo bwawe zite hasi zihonyore kuko wanze gukorera imana uburukwisha mu murimo ariko imana yambwiye ngo bamwe muri bo bamete gucyo ibakuyeho amaboko igihe kirageze ugiye kuzavaho usebye kandi abenshi barashungewe dore abenshi ngo bafite abana hirya no hino kandi ni abakozi b'imana abandi babyarana n'abantu bayoboye abo nabo amarira yageze ku mana uwiteka imana yambwiye ngo nzababwire ko ije ikabakubita itababarira imana irarakaye cyane ibyaha byaratumbagiye bigera mu maso yayo irambwira ngo nimutihana iraje uko izabagenza irabizi yantumye ku rubyiruko cyane cyane abakobwa n'abasore irambwira ngo genda umbwirire abakobwa banjye n'abasore banjye ubambwirire ngo nibareke ubusambanyi bwabo ubabwire ngo abo bakobwa kuki bajya gufungisha imbyaro kandi batari bashinga ingo bambwire ngo izo minja zose zaratumbagiye zigera ku mana ukuyemo inda rimwe si kabiri si na gatatu ibyo byaraguhire biremera iyo ndivamo ndakubwiza ukuri ko uwiteka imana imaze kubabara imana irababaye mukobwa uri kunyumva ukuramo inda imana irababaye mukobwa wari kujya muri ona po nta rugo ufite kugira ubone uko wiyandagaza igihe kirageze kandi kirasohoye ugiye kuzashungerwa ugiye kuzatwara inda nyuma y'ubu butumwa wumvise hanyuma nuyikuramo byange iyo ndizaguhitana nta handi uzajya uzajya ikuzimu kwa siko shetani wo wakoreye nawe musore uri kunyumva utera abakobwa inda ukabagira inama yo kuzikuramo umenye ko ari mfatanyacyaha kandi uri umuririmbyi uri umuvugabutumwa uri mu murimo ndakubwiza ukuri ko uri kuregwa ubwicanyi garukiraho umuntu w'imana garukira kuko uwiteka imana yarababaye cyane yarababaye yambaye isomo ryo muri yakobo ibice bino murongo wa kane avuga ngo yemwe basambanyi namwe basambanyi kazi nimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi bugutera kwangwa n'imana nuko rero umuntu wese ubaye incuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'imana garukira urubyiruko nawe ukora ibintu byo gukuramo inda ukica abana b'abandi ndakubwiza ukuri ko uwiteka imana ari kukubwira ngo yewe musambanyi we nawe musambanyi kazi nimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi bugutera kwangwa n'imana rubyiruka uri kunyumva nawe mugabo mugore usambana imana iri kukubwira ngo ubwo bucuti bw'iby'isi ibyo bagushukisha bakubwira ngo baraguha amafaranga cyangwa ibindi bintu abantu benshi bishe mu matorero cyane cyane bakakwereka ko nta muntu uzakuvugaho mu itorero kuko akuyoboye akakwereka ko azakubakira inzu nziza nyamara ndakubwiza ukuri ko ibyo byose bigiye kuzaba ubusa umubwiriza niwe wavuze ngo byose ni ubusa ndakubwiza ukuri ko uzabigwiza imana yarambwiye ngo numara kubigwiza kuko ubikuye mu butunzi bubi izaguteza uburwayi uzabirebesha amaso ntabwo uzabirya uzagwara kansere ntawe uzagukiza muntu w'imana garukiraho garukiraho igihe kirageze kandi kirasohoye uwiteka imana iraje ica imanza kandi iraje igere ku kiburanwa
izareba nibi byo bakurega rukuri mana yarambiye ngo yicuje impamvira myurubyiruko rw'iminsi wa mukobwa urukwica abana buri munsi imana irikwicuza impamvu yakuremye imana yaje kunuma ku bantu bo hanze hirya no hino waburi America waburi muri Canada Oceania n'ibindi bihugu ndakubwiza ukuru witeka imana irabazi namwe mana yarambiye ngo ninzenguru kisi irambira ngo genda umbwire abantu naremye ntawe ngishije inama ubabwira ati harabona cyanye hanze ngira ngo bazankorera bamaze kugera hanze babonye amafaranga birasi by'amafaranga yabo abandi bari bagiwe basuzuguye n'abimiryango yabo abandi nibamenye ko ari imana yahabagejeje imana yarambiye ngo bameze gutyo nzababwire mbabwiza uriko igihe kigetse kandi gisoye ikaza ikashyiramo umuyaga mu bintu byose baciye bita ngo ni ibyabo ngo Imana ije kubikuraho yarambiye ngo uzababwira ngo nje kubikuraho kuko ntibamenye ko ari nge wabajyanye mu gihugu cyo hanze atabandi bageze hanze bifatanya n'ibindi bigirwa mana bari anyibagirwa Imana iri kuvuga yuko wayibagiwe wowe mugabo uri hanze nawe mugore uri hanze abagore bari kugera hanze bakanga abagabo babo bakagenda bagashaka abanyamafaranga Imana iri kumbwira ngo nimbabwire nibutagarukiye aho uwiteka Imana iraje kwiki guhambe Mana yarambwiye ngo nzakubwiza ukuri rero aho hanze wirukiye wanze umutware wawe ugiye gushaka abandi n'abazungu ngo ukurikiye ubutunzi ubwo butunzi burabotse Mana yo mwijuru yambwiye ko nzakubwiza ukuri ko ije ikaguhamba niba udashaka kwihana ngo umenye yuko uwiteka Imana yo mwijuru ariyo yaguhaye ubwo bushobozi bwo kujya hanze harabitse kukurusha harabafite amafaranga kukurusha babutse uko bagerayo ariko wowe uri America wowe uri muri Canada ugezeyo wihinduye nk'abandi banyamahanga waravuye mu gihugu cyo muri Afrika usa n'umurokore ariko ugezeyo irya kugira wemeze abantu ugiye wambaye ubusa nk'abandi bose Imana yaravuze ngo iraje guhambe niba udashaka kwihana Imana yambwiye buryo ki hari abantu bayibabaje bari hanze aho kugira ngo ugereyo uvuge ubutumwa aho kugira ngo ugereyo unezeze Imana cyangwa utange icya cumi n'amaturo wibuke ngo ubuzima yagukuyemo wowe uri kunyumva uri mu bihugu byo hanze nyumve kose wibuke ngo ubuzima yagukuyemo Imana yarambwiye ngo nzakubwire wibuke ukuntu waburaraga wibuke ukuntu yagukijije urupfu wa muntu we waragiye Imana iremerera guhunza ariko kugeza igihe ugereye ukibagirwa Imana Imana iraje kwice n'ababe bose kuko hanze kumvira uwiteka Imana umaze kubirundarunda nagushaka gutanga icya cumi n'amaturo ntabwo wafasha abagenzi bawe ahubwo urukumva ibyo kubirebesha amaso ari byo biguhesheje umutekano utegetswe kwihana utegetswe gukorera Imana ukubaha Imana yakugejeje muri icyo gihugu mubyeyi wowe uri kugera muri America Canada Oceania warangitse ukiyambika ubusa ngo ni amajyambere dore icyo kintu urukuva ni amajyambere wiyambitse ubusa wabaye umusazi imbere y'Imana ndakubwiza ukuri ko kuba wiyambitse ubusa Imana yo mu ijuru byarayibabaje dore guca umugabo w'umwashakanye inyuma ngo uge gushaka abazungu uwiteka Imana yarambwiye nzakubwiza ukuri ko byayibabaje ugurikitiyo n'isi kubibika iwawe dore witegura umushyitsi uri inyuma y'ubu butumwa ngugejejeho Imana rero yarambwiye ngo ije kubikuraho wowe uwiteka Imana yahaye ibintu ukanga kubikoresha neza Imana yo mu ijuru yavutse ko nkubwira ko nuko birundanyije hari abakozi b'Imana bambaye ubusa ariko wowe uri gushaka kwiyambika ubusa ufite n'imyambaro hari abakozi b'Imana babuze aho baba wowe Imana yaguhaye amazu ndetse urafashwa Imana yo mu ijuru wanga kuyica cumi cyangwa kuyishimira Imana yarambwiye ngo izatse ibikuraho nubwo umaze kubirunda yamaye isomo ryo muri Ezekiyeli ibice 24 umurongo wa 14 kugera 16
wowe unyumva ndagusabye untega amatwi wumve ikimana idushakaho yambwiye yuko ariyo yabivuze kandi kizabikora itivuguruza kadusome duhere ku murongo wa 14 haravuga ngo ninge uwiteka wabivuze bizasohora kandi ninge uzabikora ntabwo nzigarura kandi sinzagira ibambe habe no kubyicuza uko inzira zawe ziri n'imigirire yawe uko iri niko bazagucira urubanza niko mwami witeka avuga cumi na gatanu nuko ijambo ry'uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu dore ngiye kukunyaga icyo wahotsagaho amaso bikutunguye hanyuma ariko ntuzaboroge ntuzarire kandi amarira naza gutembe mu maso mwana w'umuntu imana wo mu ijuru yarambwiye ngo ibyo bintu warangije kurundarunda udashaka kubahishamo imana imana iraje ibikureho nubona igetse kuri banki ayo madorari uri kubika udashaka kubaha imana imana yarambwiye ngo izaza ibikureho irambwira ngo ikigeretseho imiryango yawe imana nimara kwinjira nyuma y'ubu butumwa macije kukubwira izategeka abasogotesha abantu bawe inkota izabica kubera wowe wanze kubaha imana wanze kumenya ko imana ariyo yaguhaye ijambo cyangwa se ikaguhesha akazi muri aho ngaho uri gukora hano uwiteka imana irirahiriye rero ngo ninge uwiteka wabivutse bizasohora niba ariyo yabimbwiye bizasohora wumvise ko yirahiye ngo ninge uwiteka hano nitwa Fura Marie Chantari ariko uri kumvugiramo ni uwiteka wabimpaye tariki 20 z'ukwezi kwa gatanu 2021 uwiteka arirahiye ngo ninge uwiteka wabivutse bizasohora ngo sinzigarura muntu w'imana imana ikomeje kurahirira imbere zawe kitazigarura ngo kandi ntizagira ibambe uwiteka iravuze ngo ntabwo azicuza ibyo bintu nkubwiye bige kuzakubaho wowe uri hanze urukwiyambika ubusa wizeye amafaranga n'abari muri afurika bafite imiryango hanze aho kugira bizere imana bizeye abakomeye bafite amafaranga bari hanze muri amerika cyangwa canada uwiteka imana aravuze ngo wowe wizeye umwana w'umuntu utabonekwamo agakiza uwo wizeye imana yambwiye ngo nzakubwira ko agiye gupfa wizeye umwana w'umuntu kukagufasha utuma utizera imana hano noneho ku murongo wa 16 bavuga ngo mwana w'umuntu dore ngiye kukunyaga icyo wahotsagaho amaso bikutunguye hanyuma irambwira ngo ibyo byose uhotsaho amaso izo modoka ndetse n'ayo mafaranga uhotsaho amaso ukaba wiyambika ubusa ngo uri kwemeza abantu ngo nawe wageze mu gisirimu cyo muri amerika ndakubwiza ukuri uko uwiteka yavuze ngo iraje ibikureho ibintu uhotsaho amaso ngo ni ibyawe uwiteka imana yo mu ijuru iraje ibikureho hanyuma iravuze ngo nubona bigusohoreyeho ntuzarire uwiteka imana iri kukwiyama ntuzarire ntuzaboroge ngo kandi amarira ntazagutembe mu maso mana arambwiye ngo nkubwitse ukuriye ngo iraje ishaka igitambo mu byo utunze niba udashaka gukiranuka ngo wihane ubwo businzi bwawe ubusambanyi bwawe ubujura bw'icyacumi ayi ntuzarire imana niko yambwiye wowe uri hanze rero wihenuriye inzoga ukihenurira ibisindisha ukihenurira abagore beza imana yarambwiye ngo nkubwire ngo nizigakuraho amafaranga ntuzarire hari igihe uzagenda uzingugiye mu kazi wanze kuba imana nyuma y'ubu butumwa iyo modoka uri kugendamo ni serekeye imana itubabarire cyane garukiraho muntu w'imana kandi imana wo mu ijuru yaje kumbwira ko nyuma y'ibi bintu hari ibikomeye hari inzara iteye ubwoba hari ibyorezo abantu bagiye kujya bapfusha buri munsi bavuga ngo ni iki cyabaye ndakubwiza ukuri ngo hari ikintu kigiye kuzahubuka mu kirere cy'ijuru kimeze nk'ibuye ry'urubura iryo buye rero nirimanuka rikagera hano ku isi ni ibintu bizaba bibabaje cyane ku bantu bishushanya mu murimo w'imana nongere mbisubiremo umuntu uri kunyumva aha hagiye kuzamanuka ibuye rimeze nk'urubura
nirigera hano kwisi bizaba bibabaje kuko bizaba bitoroshe. Hari inzara ikomeye cyane, hari ibyorezo, abantu bagiye gupfusha uko bwice nuko bukeye kubera banze kumvira Imana. Bene data bari kunyumva, ndakwinginze ngwino ugarukire Imana, va mu bujura bwawe, va mu busambanyi bwawe, va mu burozi bwawe. Imana rero yakomeje kumbwira amagambo yayo, imbwira ko mbwira abantu Uwiteka Imana yahaye akazi. Yarambwiye ngo ije guhagurutsa abo yahaye akazi banze kumvira Imana. Kuba baranze kuyumvira rero, irambwira ngo njyewe banze kunyumvira, kandi ge bari abashomeri narabashakaga kukarago nkababona, najyaga mu masengesho nkababona, najyaga mu buririmbyi nkababona, najyaga mu bapasite no mu gishumba nabashaka nkababona. Ariko bamaze gusubizwa narabasubije, mbaha akazi n'amafaranga, none baradamaraye. Genda ubambwirire yuko nje kubakura ku ntebe nabicajeho, maze nkicazaho abaciye bugufi. Yampaye isomo ryo muri Luka, yampaye isomo ryo muri Luka igice cya mbere, umurongo wa 52 na 53. Mureke twasome abantu bari kunyumva, twumve ko Uwiteka Imana aje gukorera abantu bihenuye yicaje ku ntebe. Muri Luka igice cya mbere 52 na 53 haravuga ngo, anyaze abakomeye intebe zabo, ashyize hejuru aboroheje, abashonje yabahagije ibyiza, naho abakire yabasezereye amaramasa. Ndasubiramo bantu bari kunyumva, Luka igice cya mbere 52 turagera kuri 53. Anyaze abakomeye intebe zabo, ashyize hejuru aboroheje, abashonje yabahagije ibyiza, naho abakire yabasezereye amaramasa. Imana itubabarire cyane bantu b'Imana. Uwiteka Imana ikimara kuntuma ku bantu yicaje ku ntebe, Uwiteka Imana ikimara kumbwira buryo ki yabakuye mu ivu ku bantu batagiraga shinge na rugero, aho bari batuye mu midugudu hirya no hino, ku bantu bari batuye baburara babwirirwa, icyo gihe Uwiteka Imana yarababonaga. Igihe kigeze bagiye Imana ngo niba akazi bazayikora kandi bakiranuke, Uwiteka Imana ikimara kubumva yabahaye akazi ibicaza mu biro ahantu hakomeye nyine. Bamajije kugerayo, bya bindi bavuganye n'Imana yo mu ijuru babisize aho ngaho bakimara guhabwa akazi. Imana yarantumye ngo mbabwire, nyuma yanyu hari abandi bantu bapfukamye, barapfukamye bari kurira. Yakaguhaye ikatsu wari wihenuye, none nawe urahageze urihenura. Muntu uri mu biro nyumva, ubaha Imana niba utayubashye. Ijambo riravuze ngo anyaza abakomeye intebe zabo. Ushobora kuba ufite akazi waragawe n'Imana, aho wakirata ngo ni mwene siko wakaguhaye cyangwa mukuru wawe, n'Imana yamukoresheje. Ikintu cyose uzabona uzamenye ko ari Uwiteka Imana yakiguhaye. Niba wirase rero ngo ni wowe cyangwa mukuru wawe cyangwa umuryango wawe wakaguhesheje, uri kwibesha. Imana arambwiye ngo nzakubwiza ukuri nkubita umukobanyi, yuko anyaza abakomeye intebe zabo, ashyize hejuru aboroheje. Wowe wari wicaye mu biro rero, niba udashaka kugarukira Uwiteka Imana iratabaje ngo garukiraho, uve mu kwenurira ku Mana, wowe garukiraho, utange icya cumi n'amaturo, fasha imfubyi n'abapfakazi, kandi umenye abantu bagiye kuburara. Garukira ushake imirimo yo kuzagwerekeza. Mana arambwiye ngo ije kugukura ku ntebe uzavaho, kuko inyuma yawe hari uri gusenga avuga ngo, Mana mbabaye iminsi myinshi, mbabarira umpereza akazi. Uwo Imana niwe iri kubona rero yarambwiye ngo nze nkubwire ko ije kugukura ku ntebe ikicaza aboroheje. Woroheje ni uwuhe? Ni wa wundi uri gusenga Imana ikamwemera, ni wa wundi uri gusenga Imana ikamwumva, ni wa wundi uri gukora ibyo gukiranuka, ni wa wundi wihanye ibyaha
niwa undur gutanga icyacumi n'amaturo. Wowe rero niba udashaka gukora ibyo Imana ishaka, yarambwiye ngo ije kugukuraho yicaze abaciye bugufi. 52 aravuga ngo abashonje yabahagije ibyiza n'abakire yabasezereye amaramasa. Ahano ijambo ryarambwiye ngo Imana yo mu ijuru ije kureba babandi bashonje. Nibashonje cyane cyane kubw'umubiri, ubwo abashonje hari ushonje kubw'ijambo ry'Imana, hari ushonje no kubw'umubiri. Hari abantu bashonje rero kubw'umubiri n'ijambo ry'Imana, bubaha Imana. Abo bubaha Imana abantu bari kunyumva, ni wa wundi uciye bugufi, ni wa wundi utamenya ko mu ijuru hari Imana itabara, ni wa wundi usenga uko bwije n'uko bukeye, asengera n'abandi bantu, uwo niwe Imana iri kumva, iri kwemera muri iyi minsi. Arashonje rero Imana iri kutubwira ngo abashonje yaduhagije ibyiza. Ni ukuvuga ngo ni usonze, usonze ibyo ijambo ry'Imana, nubwo wasonza ibyo kurya nabyo Uwiteka Imana irabifite, ariko ngo ige kuzaduhaza ibyiza. Ngo naho abakire yabasezereye amaramasa. Muntu uri kunyumva we, babarira nkubwira nkubwize ukuri, waba wirata iby'amafaranga, waba wirata iby'ubutunzi ufite, ndagusabye garukiraho, dore ngo Imana ije kuwaza abashonje ibyiza. Waba uri kubaka iyo nzu utazayibamo, ejo wagura imodoka itazakugendana, hanyuma wamara kubigwiza Imana yo mu ijuru ikaguhamagara nta mirimo ufite. Waba uri kubirunda nyanyamari utazi iherezo ryawe, ndagusabye baba, dada, mama, tate, garukiraho, garukiraho, garukiraho. Uzamara kubirunda n'izo modoka za vewiti, numvaga mw'abantu mwe, ushobora kuyigura ejo iherezo rikaba rirabaye. Muntu uri kunyumva, ibyo si ibyawe, ibyawe n'ibyo uyu munsi waramutsemo. Waba uri umukire uri kunyumva, ni ukuri pe. Ni byiza gukira, ni na byiza guturana n'abantu bakize. Hari igihe umwana yajya hirya umuntu adafite n'icyo kurya akamuhereza umwana, rikaba rirakeye. Ariko umukire mwiza ni uko wagira ibintu matse ukubana Imana yabiguhaye, ugakiranuka muri ibyo. Shaka ukamenya yuko hari abashonje. Nabwiraga abantu bavuga ngo ni abakire bamena ibyo kurya, shaka hirya no hino hari ababurara, hari abantu babuze n'ibiryo cyangwa se ikiro cy'ibirayi. Ariko birababaje kubufata umuceri ukawumena, ugafata ibiryo, ibishyimbo, amafiriti ukayamena. Mw'abantu mwe hari abababaye, ndagusabye yuri kubimena abantu badaheruka n'umuceri bawujya kubunana, biba bibabaje cyane. Imana irababaye rero. Ubwo rero uri kumena ibyo kurya abandi babikeneye, ukumva yuko kumena ibiryo uri kwerekana yuko ari bwo bukire. Kumena ibiryo bikuzura umufuka ntabwo ari ugukira, ni ubugoryi. Imana imbabarire, simbatutse, n'ijambo rirabivuga, ni umupfapfa. Ubwo bukire bwawe buraboze, buraboze. Ubu bukire bwo gufata icyo kurya ukakimena, utazi abashonje ahantu batuye, utazi abashonje ahantu bari. Imana arambwiye ngo ubwo bukire bwawe buraboze, nzakubwiza ukuri, ubu bukire bwawe buraboze. Yarambwiye ngo nzakubwira nubwo birundanyije, igihe kirageze kandi kirasohoye. Imana ikagukura mu mubiri, nigukura mu mubiri iherezo ryawe rizaba ribi. Nirimara kuba ribi, ya modoka wiguriye nizaguheka ikujyanye kugushyingura, shaho muri babakire wihenuriye wirengagije abakene, abo bakire bazaguherekeza nibyo, hanyuma bagushyingure. Na n'inshuti yawe cyangwa umugore wawe cyangwa umugabo wawe muzasigara nari ahantu hari ahantu, kuko wanze kubaha Imana, wa wundi wakoreye niwe muzasigarana. Bivuga ngo rero garukiraho, umukire mwiza ni uwubaha Imana. Garukiraho, umukire mwiza ni wa wundi Imana iri gushaka ikamwemera, cyangwa se ukamenya neza yuko izina ryawe ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Mwene data garukiraho, yabaye mwamenyaga ko ibi bintu, kuvuga ngo ibintu ni byawe, bibi byawe ari uko waramutse.
Iyo rero waramutse abari byawe nibwo upanga ukavuga ati muri banki runaka mafite amafaranga ibuna kanza hubaka inzu ibyo bibaye byawe muri ako kanyura mutsemo iyo ufite telefone ujya kuryama ukayishyira ku meza uburu kubwira isi ngo wasiwe sigarana telefone yawe ejo nzagaruka uzongera uyinteze ndagusaba rero kumenya neza yuko ibyisi si byawe muntu w'Imana garukiraho Imana yarambwiye ngo ije gukubita itababarira kandi nyuma y'ibi hari bigiye kuza bigiye kuzemeza abantu bose ko hari Imana yavuganye nawe Imana ibaho umugisha mbifurije kunyurwa n'iri jambo ndagusabye rero ubane n'Imana ishoboye byose kandi usaba Imana imbabazi hari ge wabutanyurwa Muntu w'Imana nyurwa ndakubwiza ukuri ngo nyurwa nuko uhagaze kuko nabatari nkawe baranyuzwe twebwe twese twe tumetse nk'abandi ariko isa tuvugana nabwo turanyuzwe nubwo ibyacu byatuvuyeho ndakubwiza ukuri ngo wabufite inzu ukumva yuko ntunyuzwe ariko isa tuvugana twe nago twavuye kumana kandi ntanzu tugira Garukiraho rero nakubwiraga ngo garukiraho kuko mwijuru hari Imana itabara. Unyurwe nuko uhagatse, unyurwe nuko wariye, unyurwe nakazi Imana yaguhaye kandi ukiranuke. Ndagusabye mureke ubutinganyi, mureke gusambana n'abantu muhuje ibitsina kuko Uwiteka Imana n'ubundi yarababaye cyane. Murakoze cyane abanyumva nongere mvugane namwe ngo munyurwe nuko muhagatse kandi mukiranuka. Kumana yabahaye ibyo mufite byose murakoze mureke dusome isomo risoza ryo muri Matayo isomo risoza ryano muri Matayo ibice 13 umurongo wa 51 aravuga ngo ayo magambo yose aho murayumvise baramusubiza bati ye Bantu bari kunyumva mu bice bitandukanye ijambo ry'Imana riri kubabaza ngo ayo magambo yose Fura Marie Chantal yavutse aho murayumvise niba muyumvise mufata umwanzuro wo kugarukira Imana yo mwijuru Isa tuvugana nugarukira Imana nayo izakugarukira wowe wicishije bugufi wumve yuko Uwiteka Imana igiye gukuraho abantu bicaje ku ntebe Imana ikakwicaza natwe ubwacu tunejejwe n'Imana kuba turiho nubwo waburaranyurwa nubwo wakambara ubusa unyurwe kuko mwijuru hari Imana yambika mwijuru hari Imana igabura murakoze cyane abancaka banchakira kuri nimero 0783145497 0783145497 reka turangizanye isengesho Uwiteka Imana yacu Mwizina rya Yesu ndagushimye ngushimira ko Uwiteka Imana umugambi wawusoye kugira ngo bigere kwaba bantu bawe ngaho mana ubwo bagiye kubyumva bahindurire gukiranuka kandi wambwiye ko nimbivuga uzangira neza nange ukampinzu none ndabishohoje nange mana ndagusabye ngo uhindure abantu bawe bose hirya no hino barabwumva nange ntegereje neza yawe Urakoze kubikoreye kuyubahisha mu izina rya Yesu. Amen.